Se wakwibagira ko hari igihe twigeze kwicarana ku Isezerano TV, madame arimo arambwira ngo ndamutse nindamuka nongeye kubyara umwana agapfa ngo share ngo ntuzanca inyuma ukajya kwishakira ahandi. Ku cyumweru twabyaye umwana w'umuhungu. Amen. Twarabyaye kandi noneho tumubyara ari muzima, ntabwo twamubyeye ngo tujye kumushyinga. Buri mvugo yahindutse, ntabwo nzongera kwipresenta ngo ndi umugabo umugore umwe umaze kubyara kabiri ngapfusha kabiri. Ntabwo byabura bura wowe, ntabwo wabyumva kuko uri umugabo. Kiri ku mubyeyi w'umumama mugenzi wanjye, niwe uri kubikurura akabyumva akabyumva neza, kuko buriya gushaka ukamara imyaka ibiri ubona urubyara, ariko umwana ntumukikire, ntumuheke, ntumwonse gihari. Ubundi najyaga njya kwa muganga nabona abandi babafite, mvuge nti subo ari bumumara n'isaha baryamanye iminsi ibiri ishire itatu ishire bakiri kumwe. Ubu nanjye rega mfite icyo kubwira abantu, mvuge nti igihe iyo kigeze Imana itanga urubyaro, igihe iyo kigeze itanga umwana. Kuko utarinze kumbwira ngo ningusobanurire, urumva ibyansengeshaga bitari bihari. Mwese nk'ubu muri iyi minsi mbwire nde ateke. Ubu ni wowe umutekera. Ntijya ugomba kubiteka nkajya kubihaha. Yes, reka nanjye mbasuhuza mwese abadukurikiye ku Isezerano TV. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba mugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu. Reka mbashimire aho mwamuherere hose, yaba abaherereye hano mu Rwanda cyangwa se muri diaspora, ndetse n'inshuti zacu z'Abarundi. Turabizi ko mudukurikira muri benshi cyane. Reka mbabwire rero ngo amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Uyu munsi nasuye umuryango wa Ezekiyeli Rukundo. Yego, ikaze rwose. Ezekiyeli amakuru. Turashima Imana. Reka madamu banze suza no kwisezerano. Ndabashuhuje cyane, twaherukanaga kera haciyemo iminsi, ariko ndongenda baramukije Yesu ashimwe. Amen. Muratangaza iki? Ndumva kuri njyewe ibintu ari amahoro. Ni amahoro. Icyo navuga. Yego. Banze turagize Imana, ubundi twinjiye mu kiganiro. Turagushimiye Uwiteka Imana yo mu ijuru. Tugushimiye cyane uburinzi watanze kuri twebwe. Waraturinze, nta gikuba cyacitse hagati mu muryango wacu. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Mwami Imana, warinze ingeri zose zitandukanye hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, warabarinze nuhabwe icyubahiro. Mwami Imana yo mu ijuru, rero tugushimiye kubw'abashyitsi utwoherereje. Mwami Imana, tuzi neza yuko abashyitsi ari umugisha. Ndakwinginze rero kugira ngo ubane natwe mu biganiro tugiye kugirana, wigaragaze kandi wiheshe icyubahiro, gusa udutsindire umwanzi Satani n'umuriganya mu izina rya Yesu Kristo. Bana natwe rero, ngo nube mu ruhande rwacu, kuko uri mu ruhande rwacu mubisha ntawe, izina rya rushaho kwamamara. Urakoze kuko uri Imana, kandi urakoze kuko ugiye kubana natwe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ezekiyeli, dutangiye ikiganiro nabonaga wari unezerewe. Bimeze bite? Ntabwo nahora kunezerwa kubera ko Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Ni ubwa mbere dusuye mu rugo, byambuza ntabuzwa n'iki kunezerwa. Isezerano TV yansuye. Urumva ntajwi uri kumva mu cyumba? Ntajwi uri kumva? Yego. Ibyo biri mu binejeje umutima wawe. Se wakwibagira ko hari igihe twigeze kwicarana ku Isezerano TV, madame arimo arambwira ngo ndamutse nindamuka nongeye kubyara umwana agapfa ngo share ngo ntuzanca inyuma ukajya kwishakira ahandi. Ijambo ntabwo ryibuka. Ubwo rero urumva ko hari icyo Imana yakoze noneho. Amen. Ezekiyeli, noneho kugira ngo abantu baze kugira kubyumva neza, ni iki uravuga uti mu nzu hari ijwi uri kumva, usa n'uvugira mu migani? Byerure abakunzi b'Isezerano TV babyumve. Nuko ku cyumweru twabyaye umwana w'umuhungu. Amen. Twarabyaye kandi noneho tumubyara ari muzima, ntabwo twamubyeye ngo tujye kumushyingura. Imana ihabwe icyubahiro. Twamubyaye tumuzana mu nzu, wari mu cyumba. Urumva ubushize, ubundi ngira ngo ubwo ni imbyaro ya gatatu. Ni imbyaro ya gatatu. Ariko mu buhamya babiri bose baratashye, umwe ngira ngo yanatashye,
No kuvanga wa mbere yatashye hashize iminsi 6 avutse. Wa kabiri we yapfuye akiri mu nda ya nyina. Avuka nubundi yapfuye. Batubwira ko yaramaze iminsi 3 apfiriye mu nda. Ariko ngo Imana yakoze igitangaza umwana arahari ni muzima kandi na mama we ni muzima. Uyu munsi si kuwa 6. No kuvanga uyu munsi yujuje iminsi 6 avutse. Yujuje hafi iminsi 6. Yes. Ejo azaba yujuje icyumweru. Ubwo uyu munsi na urangiza ejo azaba arengejeho yamushikiwe yamaze kwisa agapfa. Yego. Bo urumva umeze gute noneho uyu munsi kuba Imana yaraguhaye umwana w'umuhungu. N'abakunzi b'Isezerano TV barabibona uburyo ndimo ndavuga n'uburyo ndimo ndamwenyura uko biri kose ubwabyo n'isura yanjye n'isura ya madamu biragaragara. Ngiye ndumva meze neza kuko umushimishijwe no kwitwa umupapa kandi ni mvugo yuko yahindutse. Buri mvugo yahindutse nabwo nzongera kwipresenta ngo ndi umugabo umugore umwe umaze kubyara kabiri ngapfusha kabiri. Byibura nzajya mvuga ngo ndi umugabo w'umugore umwe ubyaye imbyare 3 nkaramura imwe. Urumva imvugo irahindutse. Amateka yahindutse mbega. Ese ubu hari uzongera kumbwira ngo wasengera umuntu ngo Imana nimuhe urubyaro we ntarwugira? Nzajya njya kurambikaho ibiganza mvuge n'inshinge kuyamumpaye byari bikaze. Ariko Ezekiel wa mugani reka turebe hari abantu kenshi bakunze kugira ubuhamya bumeze gutyo ko ngiye hari nk'umudamu twese kuganira yamaze imyaka igera muri 6 nta rubyaro kandi yasengera abandi bakabona urubyaro. Yego ndabizi. Umuntu agasanga rwose yaje yarabuze afite amazi imyaka 5 nta rubyaro yamusengera akabona urubyaro kandi we byaranze cyane. Ibyo bintu babiterwa n'icyo babituruka kuki? Nanjye nshingiye kuri ibyo kuko nabonye hari abamama benshi twagiye dusengana hano ku musozi hari nabo dusengana muri groupe. Naramusengeye Imana imuhe urubyaro afite umwana w'umukobwa mukuru ufite nk'imyaka 2. Urumva ariko njyewe nasenga wapi gusa nanjye sinasengaga ngo irunyime rwarazaga ariko rugapfa rukaza rugapfa kuko ndibuka ko uwa kabiri nge na madamu twafashe amasengesho tuzamuka banguka ngo utabare. Duhamagara Imana turayibwira ngo dukeneye gutwita. Imana iduha gutwita nubwo twamushyingwe ariko twe turuta n'utarigeza abo nijya mu gihe ndumuzaniye umwose icyo bigutwaye se. Reka banza tubwire uko yiyumva. Kabanza bivuge ntacyo nuko numva arimo aravuga ngo ndabona nawe afite akanyamuneza rero reka abitubwire uko yiyumva. Ntago byabura bura wowe ntago wabyumva kuko uri umugabo kiri ku mubyeyi w'umumama mugenzi wanjye niwe uri kubikurura akabyumva akabyumva neza kuko buriya gushaka ukamara imyaka 2 ubona urubyara ariko umwana ntumukikire ntumuheke ntumwonse ni ibintu bigoye binababaje ariko kuri uyu munsi nanjye mfite umwana ndi kumwonsa nta kibazo mbese gihari ubundi najyaga njya kwa muganga nabona abandi babafite bavuga ngo subo ari bumumara n'isaha baryamanye iminsi 2 ishire 3 ishire bakiri kumwe mva ni ibintu bitabaho ntari no kwakira. Ariko rwose ndanezerewe mu mutima wanjye nijejwe n'igitangaza Imana yaturikije ku buzima bwanjye. Amen. Uravuze ngo nge sinabyumva kuko ndi umugabo. Eh none kuba ndi umugabo bitandukanye no kuba wowe uburi umubyeyi w'umumama. Niwe uri bumbone ni uri bunkuri uri byumve neza. Itandukano ni irihe? Itandukaniro hari emosiyo z'umubyeyi w'umumama n'iz'umubyeyi w'umugabo biratandukanye. Buriya nshobora kuba wenda nko urabona twari tubyaye 2 dupfusha tubura abana nyine nta rubyaro dufite mu rugo rwacu. Ariko uko niyumvaga ndahamya ntashidikanya ko ariko umugabo yiyumvaga. Ushatuma ko abagore bakunda abana kurenza abagabo cyane kandi njye umukunda cyane wenda bikaguma hariya ntanabigaragaze ariko umubyeyi we rwose arabirekura ubujye kuba akari ufite akabere umuhatwe tukaba dutagafite kandi igise n'igihe cyabanje gukubita oya ntaga ni nibyo ngibyo
ariko buriya yorerera nago niyumvaga nago nta nubwo nabibonaga ko ariko biyumva ahubwo ndikumva najya kumwizana kuko ndumva ari kurira kumva nuko naryo vyonza kuba ndifite ngo urebe ibyishimo mfite nugutamo kubita kuyibera gahita atangira ko nkiryanye no kugira ngo nkwemeze yuko nishimye kukurusha najye kumwibera ntago byananira ko nago ntago nazi ibyishimo bitandukanye ba bitandukanye cyane pe. Bo ari cyo yagiye kongeraho? Ya sinzi icyo wari ugiye kumubaza ntacyo. Nange kuvuga nti urumva wenda reka mvuge ngo mwebwe mwagiye mugira sinzi ndi bubyita amahirwe yo kuba mwabyara ariko wenda umwana ntabashe kurama. Ariko urumva nkuko zekere bivuze hari ababyeyi bamaze n'imyaka 10 to 20 nta niyigeze ivamo ubutumwa kuri abo ngabo ni ubuhe kuri wowe kubera ko wenda njyewe nta njyewe namubonye akagenda ubwo nubwo byangendekeye kuriya utari wayo utari wabona nijyamo buriya nawe hari ibindi byiyumvira afite hari uwundi mubabara afite wenda utandukanye n'uwanjye ubwo ababyeyi nyine batarabona nivamo ntago nzi ibyiyumviro byabo ariko njyewe ku rwanjye ruhande mba ndi kuvuga ine njyewe uko navugaga ntaho kugira ngo aze apfe njye mba ndi kuvuga nti byaruta nkategereza n'ubundi cya gihe yemeye kumumpaye aho kugira ngo aze apfe ukabira aze apfe wa gatatu aze apfe yarutika mu mpera rimwe njyewe ku rwanjye ruhande niko niyumvaga bo ariko urumva njye nkurikije nk'ubuhamya bw'abantu baba batarabyaye cyangwa babyaye bamaze igihe kinini akenshi ngo abayifuza ko basiyanagira nivamo aho kugira cyane kuko abanabyifuza kubona abandi batwite kandi nawe yarashatse anabyemerewe abanabyifuza no kumenya nuko bimera nayo matsiko bayafite ntago nabitindaho rero kuba yabyifuza gutyo ariko nanone nkanjye byabayeho urumva nanjye mfite ibyiyumviro byanjye nuko nabitekerezaga ariko nawe namubwire ntihangane urindire isaha y'Imana igere nigera izakora igitangaza kandi izakora igikwiriye nkuko nanjye byagenze ubu nanjye rwa mfite icyo kubwira abantu bavuga ni igihe iyo kigeze Imana itanga urubyaro igihe iyo kigeze itanga umwana ugakikira ukonsa ugaheka igihe kikagera ugatuma umuntu nk'ungu utaragize amahirwe yo kubona urubyaro uhuye nayo ni irihe jambo wamubwira ariko haba hakiriho ibyiringiro namubwira ko hakiriho ibyiringiro yego cy'uko afite kuzabona Imana imwiyereka imuha umwana nawe akagira ibyishimo nk'iby'abandi erega buriya ibyishimo by'umubyeyi n'umwana nicyo namubwira rwose kurindira Imana agategereza yihanganye ezekiye umwana kuri we wasobanuye iki umwana kuri njyewe bisobanuye ko ndi umuntu w'umugabo waguye umuryango kuko nari mfite ikibazo ko nubwo nashatse nshobora kuzapfa ntafite n'uzandenza hitaka ariko uyu munsi ndamutse pfuye evanda wanjye yandenza hitaka yitwa papa sinzira neza urateganya kubira evanda irindi cyubahiro evanda ubwo bisobanuye iki bisobanura umugabo cyubahiro urumva ni icyubahiro cy'Imana cyagaragaye mu rugo kwa Ezekiyeli akantu wari uri kuvuga kuri madame yari gusobanura ko umubyeyi utarabyara hari umubyeyi nigeze gusengera hano ku musozi amaze imyaka 15 atarabyara ataranabona nivamo nge rero mbiha uburemere ko mfite ishimwe rirutirye kuba narabyaraga nkabona ko nabyaye kuko nta upfa atavutse uwavutse rero kuba yakwitaba Imana ni nk'uko nanjye nzitaba Imana nge rero nabihaga uburemere nkavuga ngo uko biri kose dufite ishimwe ko tuvuga yuko tubyara hari igihe Imana izaduha umwana umuririmbyi niwe wafashijwe araririmba avuga ngo burya nta kigeragezo kitagira iherezo iyo ukitwayemo neza kigusiga uhagaze
uracurwukanagurwa ukajya ku rufatiro ukagisohokamo neza nta mugayo ukuriho ubundi mu bantu basohotse mu kigeragezo neza nta mugayo undi wose ntari shaje ni ntaye shaje uramwita ntari shaje gute kandi ari inshaje urumva uramukecuru buriya iriya ndirimba yarayitegereje ariyo mpamvu nshaka guha message bano babyeyi bataranabona nijyamo cyangwa bakaba twari duhuje ikibazo nubwo twe tugaragara ko tukivuyemo bakomezwe niyo ndiri mvuga ngo burya nta kigeragezo kitagira iherezo icyo kigeragezo uko byagenda kose iyo cyitwayemo neza kigusiga hagaze wenda iyo nza kuja bagira nkagiriya hari gihe n'uyu nguyu mba ntamuramuye ariko Imana yaritegereje Ezekiel yarihanganye mugeni nawe arihangana none uyu munsi nanjye nk'uwiteka reka nkoresha imbaraga zanjye ataruka ibyica abana ba rukundo byagiye bigihari binakanuye n'amaso buriya ndumva nezerewe kubisezerano TV mwaje reka mbabwize ukuri tubwire babanze bamenye ko Ezekiel yamubyaye urumva impamvu ni iyi Imana iguhi igukore igitangaza abategereje kukorwa n'isoni bahari yego uyu mudamu wanje twagiye kwa muganga mu cyumweru cyashize kuko yagombaga kumubyara kuri 13 niba kuri 13 tugeze kwa muganga baratubwira ngo igihe nikiragera batwongereraho indi minsi batwongereyeho indi minsi igihe kigeze cyenda kugera kimisi batwongereyeho ntabwo yari yaraye hano yari yaraye ahantu asenga ubwo ayavuye gusenga ajya kwa muganga ngo yumve ibimenyetso ajya kwa muganga barampamagara njyayo ngezeyo muganga mukire mu cyuma ikintu uze baramubwira ngo haracyabura ukwezi ni cyumweru ubwo wabyumvise kandi randevu yarabenze ari kuwa mbere ubwo ariyo ari ku cyumweru ubwo wabyumvise ari ku cyumweru kandi randevu ari kuwa mbere randevu ni kuwa mbere ku cyumweru ariyo ari kubise kubera ko igise cyarazaga kigata cyongera kikigendera ubwo kikongera kigatega niba cyari cyateze atakigezaho kigomba kujya simbiza gutyo gutyo ariko nanga gasuzugo ka abadayimoni ndayibwira ndavuga ni wowe ufite umuti utera ibise yego bimeze bituwite nyibwiza ukuri ndayibwira nti hari ibintu wavugiye mu kanwa k'abahanuzi kandi nange ubwanjye mbere yuko uvugira mu bahanuzi narihanuriye ku mavuta TV ndavuga ngo nzagaruka hano mfite umwana w'umuhungu ni wawe narabivuze nzagaruka mfite umwana w'umuhungu Imana ishimwe ko ngarutse mfite umwana w'umuhungu rero Imana imumpaye ibyisha bambere atari uko byarangiye bigihari bigikanuye amaso ariko ndagira ngo mpamirize abakunzi b'Isezerano TV n'abankurikira handi n'ahandi izina rirahindutse na uzongera kunyita gafirita na uzongera kunyita iki Imana yatanze umwana babyemere babyange yamutanze amen fitishimwe rero yego noneho rero madame wawe ngo yabyaye yavuye gusenga yaravuye gusenga nabisobanuye nange byaranyuye yarambwiye ngo agiye gusenga n'abantu ngaho giye subwo kuko utarinze kumwira ngo ningusobanurire urumva ibyansengeshaga bitari bihari Nubanga warufite ibigusengesha. Nari mfite ibinsengesha. Impamvu nagombaga gusenga. Mbwira nk'isengesho wari musenga muri icyo gihe. Yewe nari ndimo nsenga mvuga ngo imbabara mpaye randevu yo ku cyumweru. Nani yo kuwa mbere. Bakaba barambwiye ko ari ukumbaga cyangwa se kontera Theobald. Njyewe nje gusenga mvuga ngo nshaka umwana muzima kandi nta bise byongera. Chaka nta n'icyuma nshaka n'iryo sengesho nari mfite niko byagenze nta cyuma cyangezeho nta Theobald yangezeho kandi nacyo uyu mwana muzima amen mane habwe icyubahiro n'ukuri iyo bikoze byanjye byari iryo ngiryo kandi urukumva n'icyatumaga nsenga cyari gihari yego Ezekiel mu minsi zara ka video numva nabonye wagiye gukingiza umwana Ngira ngo ubundi ni gake shobora kubona umuntu w'umugabo atera uyu mwana mu muhanda ngira ngo ni bake cyane ni hake wabibona wabitekereje ute kuva ngo reka nijyanire umwana kumukingiza ni kuvuga ngo icya mbere madamu yari amaze iminsi ine abyaye urabona n'ubu ntarakomera umugongo ku buryo hari utundi turimo yapfa gukora uko nguko gutyo yego
kereka wenda karimo ko konsa umwana no kumuryama iruhande no kumukarabya kuko ari inshingano zari bubishoboye gisi nabyishobora. Ariko kubera ko aho tumukingiza ari hafi nyine twararebye umwana nabwo aragira mu kiciro cyo guhekwa ngabe yamushyira ku mugongo. Nanone ndareba ndavuga nti ese ni umutwara gutya mu ntoki umugongo nturi bugutera ikibazo. Nundaje mpitamo kumufata gutya ngiye urumva umugongo wanjye urakomeye nta kibazo nubwo namwicaza ko nakwicara kuri moto ngamufata gutya nta kibazo nubwo nabura moto nagenda. Ndagenda nyine njya kumukingiza kuri wa wabonaga mufite ndagenda ndamwikingiriza amaze kumukingiza ndongera ndamugarura mama we aramwose. Akenshi nabitewe n'ishyaka n'urukundo n'ubwuzu mfitiye umwana wanjye. Wagiye wenyine ntago mama we mwajyanye cyane rwose. Hari abandi bagabo batajya adashobora gutekereza icyo kintu akumva ko yakwijyanira uwo mwana kumukingiza. Ntabwo nzi ikintu namubwira ariko kuba umugabo ni ugufatikanya mu rugo. Ukumvikana nyine n'uwo mwashakanye. Urumva madamu wanjye nta mbaraga arafite. Iyo mubwira ngo jyayo hari ikibazo cyari kuba ku buzima bwiwe n'ubundi ninge wari kukirengera. Reba niba umugongo ugize ikibazo wenda akarwara. Urumva ndahita mvunika mu bintu byose kumujyana kwa muganga n'uwo mwana w'uruhinja kandi mu gihe nakagombye gufata rwa ruhinja nkarujyana kurukingiza nakwirinda ibindi bibazo bizaza bitewe na rwa rugendo madamu yakoze. Rero aho kugira ngo nzahangane n'ibyo bibazo nafata umwanya w'iminota ingahe nkajya kwa muganga. Icyo kibazo kikaba kirakemutse nkagara umwana nta gisebo kirimo. Kunagezeza abaganga bakambwira ati ni karibu ahubwo banakwakira mbere bigatuma n'urukingo rw'umwana urufata hakiri karukanatanga n'abandi kuba ati dukingire uno mugabo uje gukingiza umwana ntabera afite ryo kumuha akana katari akakabura ibere agashyire nyine. Biba byoroshye cyane mu gihe umubyeyi atarakomera umugongo kandi nubwo yaba yarawukomeye mbona hari indi mirimo afite. Ntabwo we sigara ukora iyo mirimo kuko njye nayishoboye nsana nka kumita no mu mugongo njye nanamuheka ubundi tukagenda. Reka madamu atubwire ukuntu yiyumvise umubwiye ngo uri kujyane gukingiza umwana kuko hari abandi bagabo badashobora kubikora njye ndabizi ko bahari. Ukuntu niyumvise cyangwa wumvise ari ibisanzwe njye nkurikije ukuntu nzi nsanzwe nzi akunda abana ntago byantunguye kuba narabimubwiye akabyemera. Ntago byantunguye rero bitewe n'ukuntu abakunda. Ngo hari akantu kiyongeraho kaba kagushimishije nyine nanjye naricaye ndatuza navuga nti papa w'umwana yamujyanye kumukingiza nanjye ndaho ngaho ntegereje umwaka umwana bamuzana nkamwonsa ariko byaranshimishije pe byaranejeje nyine hari ukundi kuntu ngiye ubwanjye nabyumvaga umva hari ibindi byishimo nagaragaza ariko nyine bikagumamo indani. Nta bagabuzi badashobora kubikora ntago mbizi wenda bene abo ngabo baba bafite nk'abakozi mu rugo bafite iki ntago mbizi nimba hari ababikora batabasha kujyana abana babo kubakingiza kandi ari ababo bombi ari ababo ntago mbizi neza nimba byabaho gusa nimba banahari bigaye umwana n'uw'abantu babiri n'umugore n'umugabo mu gihe rero umugore afite ikibazo cyangwa se afite akazi runaka wowe ari ntako nta kikuziteye gihari ugomba kwita ku mwana si no kumujyana kumukingiza gusa ugomba kumwitaho no kumukarabya yewe ntiwamutererana ngo ubuse ngo ndashaka umukozi ngo uri bumunkarabirize oya ukamwitaho ku buryo bwose bushoboka kuko umwana nawe aba ari uwawe nawe uba umufiteho uruhare wanamukiza n'umwanda reka mbese ubwo umwanda wamukubitura aho ngaho ukanuye amaso ureba ukavuga ngo uri umugabo guze wakwitwa se gute wakwitwa se gute genda ukarebe ntacyo sibyo ukize ukuri umwana umwanda ari aho ngaho sibyo urambwiye ngo uwamo ngo ushinzwe kumuhahira uguze ushinzwe guhahira umwana kumuvuza no cyangwa kumukorera ibijyanye n'isuku nibyo byakunanira umuntu w'umugabo. Hari imirimo nyine abagabo tudakwiriye gutereranamo abafasha bacu mu gihe bigaragara yuko batayishoboye kuyikora. Nuzi umunsi yarwaye sinzoza umugore nkanoza n'umwana yego ubwo nzajya kubwira undi wo hanze ngo ngwino unyogereze madamu.
wamwiyegereza ngwino unyogereze umwana ukurumba ibyo bintu wa umuntu w'umugabo wakagombye kubikora umukozi ajye kugukarabiriza umwana kandi nawe uhari nawe uhibere mu cyumba noneho kibanga cyawe na madamu afati basi kandi nawe wabisho ibibazo wakwishobora ajye ubikemura ukabisunikira abandi n'ibintu byoroshye ngiye umugore wanje umujyo twibaniyeho iyo mbonye ikintu atagishoboye ndakimukorera mwese nk'ubu muri iyi minsi mbwire nde ateke ubu ni wowe umutekera ntijye ugomba kubiteka nkajya kubihaha nkabigeza hano bundi nkafata ibyombo nkashyira hariya nkoza buri kimwe cyose nkagitunganya neza nawe reba ahantu twibera ubona hari undi waba twabana hano nahababi hanyuma ya babiri rero nibo bagomba kwimenyera uko ubuzima bagomba kubwitwara nta bintu birebire nta bintu biremere muze bimbuje kwitwa umugabo bimbuje kuza nkavuga ubutumwa se yego bimbuje gufata kamera yanjye nkajya gufata ikiganiro nkabwiriza abantu ubutumwa ibyo byose yo mbirangije nuko niko ntese aha ezikiye kuva abana n'uyu mudamu wa niki cyagushimishije kugeza uyu munsi uyu munsi mfite ishimwe riruta ibindi byose yuko ambyariye umuhungu mbere atari umukubyara nta shimwe arufite nari ndi ifite ko yanyemeye ariko ubu none uri muri agenda ryiyongera kijya gihe nari ndi ifite yuko yanyemeye akanyanura mu bandi bakobwa bari barambenze ubundi akaba ari wunyemera akaza akambyarira Naomi wa mbere akitaba Imana tukihanganana akambyarira wa kabiri akitaba Imana tukihanganana hejuru y'iyo mibabaro n'amashimwe y'ibyo twanyuzemo uyu munsi dufite ishimwe yuko yambyariye umuhungu dusa yego ezeki reka ngushimire rero madamu we nundi ndabona yaragiye konsa umwana reka ngushimire kubwo umwanya muduhaye ahubwo abantu ngiye nabwira abantu ho kwisezerano TV nibaza n'igikoma ntibakizane rwose baza n'igikoma umubyeyi abona amashereka umuntu akagahuta nanjye kukamutekera ndabishoboye nibakizana ntacyo bitwaye nibakizane rwose abantu ho kwisezerano TV muryango mugari ndabasabye zakere mu muhigikoma atekere umubyeyi waba ari umunezero n'ukuri bakunze ibisezerano TV mbabwiza ukuri ni umunezero waba wiyongereye ku wundi rwose simbabeshya igikoma bacyoheze kuri nimero zake kuri 0787068 6166 iyo nimero yanjye amazina yitwa yanditseho Ezekiel Rukundo amen n'amazina yo kuri bya bindi bajye bavuga ngo ni Western Union Ezekiel Rukundo byanditse uko nta bindi yego reka n'umuntu dusabira umugisha dusoze ikiganiro ya witeka ndagushimiye mbere ya byose ngushimiye kuri Imana yera kandi ikiranuka udukore igitangaza twari tumaze imyaka igera muri itatu tugitegereje dutegereje ko tuzakikira ariko hari nabandi babakunzi bisezerano TV bahuje natwe ikibazo kandi nabo bategereje umunsi wo kuzashima Imana ndi muri ubwo butware no muri ayo mashimwe no muri ico gitangaza wakoze nange ndatakambye nakambira ababyeyi mu izina rya Yesu Kristo ubaho umugisha wo kwakira urubyaro utitaye kugiye bamaze bari mu kigeragezo uwiteka umuririmbye yararirimbye aravuga ngo Yesu mukiza wumva uko nsenga ubwo ugenderera abandi nange ntunsige genderera ababyeyi nkuko wangendereye bahe gukikira bahe guheka mu izina rya Yesu kora imirimo n'ibitangaza abarwayi bakire kandi ukomeze imitima y'ubwoko bwawe mu gihe gisa nk'iki ndagushimiye yuko wakoze igitangaza ukaduha urubyaro nk'uko wabivugiye mu kanwa k'abantu zibatandukanye ndetse natwe turimo tukagenda tubyiya turiho ku binyamakuru byose twajyagaho ndagushimiye ko Isezerano TV ariyo ibimburiye abandi mu gukandagira muri uru rugo uripa she doze tiriko tado enima ashondeza long urakoze ngaho komeza kubana natwe kandi ukomeze kudushyigikira muri byose mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo mbisabye nizeye amen mani bawo umugisha.